Namarira na gahinda ku baturage batuye murenge wa Gatsata mu kagari ka Rwinyana nyuma yuko bakubonye ibikorewe uyu mukobwa uzwi ku mazina ya Esteri wakoraga mu kazi wakoraga akazi ko mu rugo. Aya marira na gahinda bavuga ko bayatewe no kubona uyu mwana afatwa na nyirabuja akamukoza hipatsi akamwotsa akaguru akayikoza no mu bitugu akabihindura uhehe mure aho yaje kumwotsa inyama gasigara ari umweru nkuko aba baturage babitangariza BTN TV. Mu gahinda kenshi aba baturage ntibahwema kugaragaza ko ibi ngibi uyu mwana yakorewe ari nyicarubozo aba babikoze bagakwiye kuba nabo bagiye gukatirwa igifungo kibakwiriye ndetse ubuyobozi bugakurikiza icyitegeko riteganya. Ubuyobozi bw'irondo bwa buri mu modokari ya Gatsata bwari budukandagiye amaguru aho babirukankanaga amaguru manzira ngende aho wakibaza icyabatiye kubirukankana aribyo byatiye aba baturage kugaruka bavuga ko iyi modokari ya Gatsata bari bayirimo baba bariye ikizwi nka ruswa. Bahereye mu gitondo bamukubita nge narimvuye ku gasoko ndamanuka noneho mbwira abona barimo baradutabaza ndambwira abantu ati mwebwe muhamagare abanyerondo dushaka nimero za Kanamugire niwe yobora umudugudu tubona izushinzwe irondo nibwo rero bahise baduhamagarira bari abanyerondo njye ngira igitekerezo nambuga ntibashobora kurya ruswa reka duhamagare itangazamakuru kugira ngo niba bitekereza kurya ruswa ariko umuntu agire gute arengano kandi niko kurabibona ko byabayeho urabona uburyo bamutwaye bamwirukankana ntago abanyerondo daso banze gutanga amakuru bamutwaye bamwirukankana aho bamujyanye se kwa muganga afite ibisebe akubiye kubiswa umubiri wose yakorewe iyicarubozo gena bibonye impita mpagarika akazi ahangayika ndavuga se ibintu bikorewe uyu nguyu nanjye ejo bizankorerwa ese abandi bazarebera nta muntu ugomba kwihanira turi mu gihugu gikurikiza amategeko ni mu rugo iwabo nta butabera buhaba ntabwo bemerewe gushaka amakuru mu muntu hari ababishinzwe bari kubamushyikiriza niba yabibye akagira gute akabishyura bakajya iwabo bagateza iki umugabane wabo ariko akabona numvise abantu bari gusaka bakabati umuntu baramuyamukiyara baramutwika nkuko nibwo tuje dusanga muri uwo mukobwa bamugize kuriya bamuyamukiye njye byambabaje cyane rwose ibintu ntago bibaho ni ukuri nababaye cyane njye birambabaje niba umuntu yaguhemukiye se niba ari umukozi wabo akaba yahemutse bari kujya kuri ribu bakamurega ribu ubwayo ikamwihanira ariko ntago bari gufata ipasi ngo bamure pasi nk'imyenda kandi ari umuntu kubita kuko noneho twagikubise cyane icyo gipangu tubona ukuntu twinjira tuhageze dusanga ngo bagiye kumushyira mu cyumba ngo bamuziri ku munwa ubundi bamumena esanse ngo bakorope bamujyane bakorope ngo amayezi ngo asohoke noneho tutatubwira abantu ese uwo mwana mwasi mwagiye kumurega akabishyura barangije baravuga ngo hojya ngo uyu nguyu ngo n'ubundi ngo yaratwibye ngo yaratuzengereje reba hano hose habaye ibisebe amaguru yose yabaye ipasi yarize guhera mu gitondo saa 11 twe tubimenye mu kanya aho ngiriye muri icyo gipangu byatubabaje cyane niyo mpamvu natwe dushatse ubutabera kugira ngo muze mudufashe ikintu dusaba mwadufasha ni uko twamenya amaherezo y'uriya mwana kuko ubonye ko uriya muntu utwaye akamodoka yari ari kubwira bari abamukubise ngo mwebwe ngo nimupfuke amaso ngo ntibababone ngo nimutange n'amakuru hakaba hari undi muntu aruhagaze hano ari kuvugira kuri telefoni bari kumbwira ngo ariko waje tukagenda ngo kureba ngo wa munyamakuru ahageze niyo mpamvu banze gutanga amakuru byambabaje cyane kumva ko bafata umuntu afite ibikomere bingana kuriya kandi nabo barabibona ariko kugira ngo batange n'amakuru ku itangazamakuru ko rihageze ubonye ko babyanze yabiryozwa kuko iyo umuntu agukoshereje hari aho umurega icyifuzo cyacu ni uko bari abantu bajyanywe twazamenya amakuru yabo nyuma yuko bahanwe atari ibintu byazazamo ruswa kuko byazatubabaza mbyutse mu gitondo barambwira ati wadutabarije ati kumwa umwana bagiye kumwica ntise umwana upfa ko niba wenda ari umubyeyi uri kumuhana ntamenya ari ibi nibwo ngiye kumva numva umwana avugije induru ngo muntabare ngo baranyishe ngo bampereye nijoro avuge nti reka dufate uburyo nshaka guhamagara kuri ribu ndavuga ni reka dutegereze ubuyobozi bw'umudugudu nibwo irondo ryazaga uko byagenda kose ubwo irondo rihageze nibo barabasuzugura nyine bavuga ati yatwibye 400,000 kandi agomba kubizana
twembwe nta kintu mwakora n'ubundi polisi niyo yaza n'ubundi iramufunga aratwishyura kuko kuba atajyanwa kwa muganga nabyo ni ikigaragara ko ubuyobozi ntacyo biba byitayeho n'ubunyamaswa cy'ambere iriya ni torotire iriya ni icarubozo rikabije kamemo noneho umuntu w'umubyeyi wabyaye twebwe twasaba ko bakatirwa buriya n'ubunyamaswa biriya birenze gukubita ifuni umuntu gucomeka ipasi ugatwika umuntu birenze gufata ifuni ukayikubita umuntu cyangwa se gufata umuntu ukawutemesha biriya ni ukwibutsa umuntu ahashize ni ukwibutsa abantu ubugome twebwe ubugome bwaradushyizwemo turakora kugira ngo twiteze imbere duteze imbere n'igihugu ntago rero turi ibintu byo gukomeretsanya ntago aribyo turimo rwose bibaye byiza ngewe icyo mbona bakorerwa ni uko leta nayo ubwayo yagenekereza ikareba bo ikabakurikirana ikabahana ariko uriya mwana w'umukobwa agahabwa ubutabera buboneye ku murongo wa telefoni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsata ashimangira iby'aya makuru ahavuga ko uyu mwana w'umukobwa koko yokejwe n'ipasi ariko abamwekeje bari gukurikiranwa n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB makuru twayamenye twayabwiwe n'abaturage baduhamagara kugira ko ukoresha kurusa umukozi kanamutwika ku kaguru n'ipasi inzego z'umutekano zihutiye kuhagera dosiye irakurikiranwa na RIB ntabwo umuntu yakwigira akagarara gutyo abaturanyi be nabagirira nabi nabo bazatabaje tuzabatabara kuko turahari inzego z'umutekano zirahari inzego z'ibanze zirahari ntabwo byagera kuri urwo rwego ngendi imana ishimwe Pierre BTN TV Rwanda i Kigali mu murenge wa Gatsata ku mwana batwikishije ipasi nimudutabare ejo tuzagira ibintu byo guhurira muri ubwo butaka n'amaraso akameneka kandi twanze kujya kumena amaraso mu gihugu cy'u Rwanda twarabirahuye ntibizongere kubaho ukundi ubuso rufite hegitari 28 ahatunze wenyine ni ikibazo ngo cyatangiye mu mwaka w'2011 aho abakomoka ku muryango wa Serugi na Nyiramaboko basaba kugira uburenganzira ku mutungo basigiwe n'aba babyeyi ngo kuko baje gutungurwa n'uko isambu igizwe n'ishyamba ndetse n'ubutaka bunini buhingwaho byaje kwigarurirwa na Nyamwema ubyarwa n'umugore wa kabiri wa Serugi bamwe mu bakomoka ku muryango wa Serugi na Nyiramaboko babasaba guhabwa uburenganzira kuri uyu mutungo bavuga ko ngo impamvu basiragizwa mu nkiko ndetse bakananyaguye isambu ngahani ni kibiri inyuma ari ruswa ariyo mpamvu basaba ko batabarwa na nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame ikibazo dufite ni akarengane twahuye nako mu butaka bwacu ubutaka twasigiwe n'umubyeyi wacu Serugi ubwo butaka tubuhuriyeho n'abavandimwe bacu bakomoka ku mubyeyi wacu Nyiramaboko yari umugore mukuru wa Serugi yaje kubyara undi mwana ku ruhande witwa Nyamwema amubyara ari umwana umwe twebwe tuvuka turi abana batandatu Nyamwema rero bwa butaka yaraje bwose arabwiharira abugira ubwe twebwe nk'abana batandatu tubihezwamo ubwo twitabaje inkiko kugeza iyi saha tubana n'amafaranga Nyamwema dutangira ruswa inkiko ntabwo zidukemura ikibazo ko tubyumva niyo mpamvu twabatumyeho ngo mudufashe mutubwire perezida wa Repubulika iyi leta y'umwe n'ubwiyunge ni leta yanga karengane ni leta yangwa ruswa ishaka ko umunyarwanda wese abaho mu mahoro no mu mutekano mu mutubwirire rwose muturenganure ubutaka bwacu tubuhabwe kuko nubwo umubyeyi wacu bw'umugore w'isezerano uko turi bataratu twabuhejwemo uwo mwana umwe wavutse kwa Serugi ku ruhande niwe wabwihariye wenyine icyo dusaba dushaka ubufasha kugira ngo badufashe bakurikirane iki kibazo kuko turi mu karengane ka ruswa nkibaza ngo ngiye nk'umudamu wabona ifasi nzaba ndora ukuntu nakwimugwa muri ubwo butaka kandi mbutuyemo urukiko rukemeza ko nkwiye kubuvamo none ngiye nkibaza ngo babunkuramo bakamereza hehe kandi ari ubwa sogokuru Serugi na Nyiramaboko kuko mama umbyara niwe mfura ya Serugi na Nyiramaboko ariko ubu butaka Nyamwema ashaka kubwihara wenyine ngo twe tutabonaho kandi twese ni izungura kandi ntitumwanga ni abana barindwi n'abarimo n'uwa karindwi twakagombye kubugabana
anone ubu ngubu mbese yarabwihariye kuko tuburana n'amafaranga tujya kuburana tugasanga tugurishije nicyo dusaba turasaba kugira ngo umuntu wire president wa republika aturenganure tujya kuburana tugasanga we yinjiye kare twajya kwinjira ngo barangije kuburana urubanza barufunze none ejo bundi agiye kwaka kashe imponu za kuri urwo rubanza bari barateshe agaciro narwo turabimenya ubu bahise bandikira inkiko nyine narwo ruritesha agaciro ubwo twageraga muri aka karere ka Burera hino sambi iherereye byabaye ngombwa ko dushaka abashesha kanguye kugira ngo tumenye amakuru yimbitse ku bijyanye n'ibivugwa n'aba bakomoka ku muryango wa Serugi mwejwi ryabo bavuga ko Nyamwema abyarwa n'umugore wa kabiri wa Serugi ngo waje ari umukozi wo mu rugo rwa Serugi nyuma akaza guterwa inda akabyara Nyamwema kugeza kuri ubu wigaburiye ubutaka bwose nyine wa Nyamwema ubundi icyo mwitaba yayo yaje ari guhakwa Serugi noneho aza kumutera inda cyo gihe ntawatwaraga inda y'indaro ati rero ko kumuteye inda nawe ugomba kumutunga noneho uwo mugore amujyana hejuru mu gahinga aba ariyo nawe amwubakira urumva ko ari ukubegekwa kuko yari afite abana benshi baba ako bamuhaye nako akubakamo bije guhinduka ubu nibwo ubona ubu Nyamwema ari kubigarika ngo ubutaka n'ubwase kwari ubwase se kandi bose bakabavuka hamwe bati natwe tugomba kwibonamo ngiki cyo wari gupfa nkeza ugasirutsitsibiranye Nyamwema Nyamwema ni rusisi sitsibiranye ariko afite abo bavukana nta hantu twese dutuye naho nta muntu ufite umurimo bungana n'uyuwe nziko Nyiramaboko aba bana bakomoka kuri Nyiramaboko na Serugi nanone nkamenya ko Nyamwema akomoka kuri Ntambabazi na Serugi ariko nyuma yaho aza kuza kubatumaho ngo nazabaha ibyabo baraza arabibaha nyuma yaho none arimo kubagundiza ngo bere ko ngo nibavemo ntahabaze nyuma yo kumva uruhande rw'abo bakobwa batandatu ndetse n'abaturage batuye muri uyu murenge bashimangira iby'ubu butaka twifuje kuvugana na Nyamwema wikubiyeze hegitari abandi akabati yo gihera ariko inshuro twagerageje kumushaka ku murongo wa telefone ngendanwa ntitwabashije kumubona ibi nibyo byatumye tuvugana na guverineri w'intara y'amajyaruguru nimba kino kibazo yaba kizi Nyirarugero Dansira mu ijwi rye ashimangira ko kino kibazo bakizi ngo ariko cyamaze gushyikirizwa inkiko hategerejwe imyanzuro izava mu butabera ikibazo turakize kandi twanacyakire no mu murenge wa Ruhunde nyine nanigireyo ubu ni umurenge wa Ruhunde twanahuriyeyo yaba na buriya muzee Nyamwema n'abavandimwe twanahuriyeyo ikibazo tukivugaho ariko uyu munsi ikibazo kiri mu rukiko yaba aba bakobwa batandatu ndetse n'abaturage batuye muri uyu murenge muri kano karere ka Burera isambi iherereye bavuga ko Nyamwema ibyo yakoze bidakwiye hakagombye gukurikizwa icy'itegeko riteganya ryizungura ngo iki cyangombwa bafite cya sukcesiyo bakagishingiraho buri muntu wese akagira uruhare kuri ubu butaka bwasizwe na Serugi ndetse na Nyiramaboko BTN TV mu karere ka Burera ho mu majyaruguru y'u Rwanda Ndindahiro Valence Papi.